Twongeye kubasuhuza abakunzi b'iteleviziyo y'igihe cy'ubuntu TV basanzwe bayikurikira, tunabashimira cyane ku nkunga mugenda muduha mu gufasha kwamamaza ubutumwa bwiza hose, kugira ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami bubashe kugera kuri buri muntu wese, kuko nta yindi assignment umwami Yesu yaduhaye. Yaratubwiye ngo mugende mubwirize abaremwe ubutumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo nta kindi kintu cyo gukora kuri iyi si, nta wundi murimo umwami wacu Yesu yadusigiye keretse kubwiriza abaremwe ubutumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo rero kugira ngo turusheho kwanshena, turusheho gukomeza umwami umurimo yaduhaye, nuko tugomba kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami buciye ahantu henshi hatandukanye, muri manieri buri muntu wese mu buryo bwose umuntu afite bwo kugira ngo abwirize ubutumwa bwiza. Rero ni muri urwo rwego namwe mukurikira igihe cy'ubuntu TV mudufasha cyane mu kugeza ubutumwa bwiza bw'ubwami ahantu henshi hashoboka. Uyu munsi rero tugiye n'ubundi kuganira, turasoma igice cy'umunani cy'Abaroma. Reka tubasome igice cy'umunani cy'Abaroma. Haranditswe ngo, reka duhere ku murongo wa mbere. Ni ahantu abantu benshi bazi bakunda gusoma cyane. Haranditswe ngo, imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Abantu bafite Bibiliya yera niko iyo titire ivuga. Ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kuko ibyo amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, acira ibyaha bya kamereho iteka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe, abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Iyi ni amagambo nshaka ko tuganira kugira ngo turusheho kugira assurance muri Kristo Yesu. Paul bwandikiraga iri torero ry'Abaroma yanditswe ngo, nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu iyo ku gice cyabanje cya 7 abari kugenda avuga iby'amategeko. Ahangaha rero uburyo itegeko mbere iyo utaryubahirizaga amategeko, buri gihe rero ibihembo by'ibyaha aba ari urupfu. Uko itegeko rihana ntabwo rijya rigira imbabazi. Ni nayo mpamvu rero umuntu wese waricagaho yagombaga gupfa byanze bikunze, kuko aricyo nyine itegeko rizana. Buri itegeko ryose ryari rifite igihano. Ariko rero tumaze kugera muri Kristo Yesu, aho amategeko yose asohorera, kuko amategeko bari barayaduhaye mbere nk'umushorera, nk'uko abivuga mu bice bibanza, akavanga amategeko yari umushorera utugeza kuri Kristo, cyangwa se yari umwarimu utugeza kuri Kristo, kugira ngo rero tubashe gusohoza ibyo by'ayo mategeko tudaciriweho iteka, ahubwo tubonye ubugingo buhoraho bubonerwa muri Yesu Kristo. Ubwo bugingo rero Yohana aravuga ngo bwarerekanwe turabubona. Uwo rero yari Kristo, bakamuhamya uko nguko. Paul rero ageze ahangaha yaranditse avuga ngo, nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Ntabwo umuntu ashobora kuza kuba ari muri Kristo Yesu nyuma ngo agire bamucire urubanza cyangwa se acirirweho iteka. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose biba birangiye. Yesu atangira avuga mu ivanjiri ya Yohana, aravuga ngo ni njye nzira n'ukuri kandi ni njyewe bugingo. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo
iyo wageze muri Kristo, wageze mu nzira, ibyo kuba wagwa, aho wagwa hose ubuguye mu nzira. Mu yandi magambo, nta teka riba rikiguciriweho. Ni ukuvuga ngo aba yaragukuye mu bubata bwa shitani wari ugufiteho ubutware bwose, akakuzana mu bwami bwe. Mu bwami bwe rero ni muri iyo nzira ye, ni muri we, aho ngaho ni naho harimo ubugingo. Ubwo bugingo rero buri muri Kristo Yesu, nta handi buri. Abasomye inkuru z'Abayisiraheli bari mu buretwa, muribuka ko bose nyuma yo kubakura mu buretwa bwo muri Egiputa, Imana yabakuyeyo bose, nta n'umwe isizeyo. Murabyibuka neza bya Pasika uko byagenze, ubwo yabakizaga mu maboko ya Farawo n'ibimenyetso n'ibitangaza byahakorewe kugira ngo ibakure mu bubata bwa Farawo, cyangwa se aho bari munsi yo gutegekwa k'umwami Farawo. Rero yabakuyeyo, ariko batangira inzira yerekeza mu gihugu cy'i Kanani nk'uko Bibiliya ibivuga. Bakimara kuvayo, Imana imaze kwivuga hejuru imbaraga zose zabahigaga. Murabizi neza ko Farawo n'ingabo ze zose n'amagari yose y'uburyo bwinshi, bisemye birira bigaragaza ko bakurikiye abana ba Isiraheli, ariko bose barangiriye muri ya nyanja itukura. No kuvuga ngo mu yandi magambo, ntago bari bakihari. Bya bintu byose byabatwazaga uburetwa byari byarangiye, kuko izo mbaraga zose Imana yazivuze hejuru ubwo yabambutsaga iriya nyanja. Niko byagenze rero, kuko biriya byari igishushanyo cy'ibyiza byendaga kuzaza, umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Nako byagenze ubwo yivugaga hejuru intwaro zose za shitani kubw'umusaraba, ingabo ze zose, ubwo yabivugaga hejuru akabanyaga ubutware, kugira ngo abe ari we wenyine usigarana ubutware ku kintu cyose, abe ari we usigarana ubutware mu gucira urubanza. Kandi tuzi neza ko iyo Imana iducira urubanza, hari umuririmbyi uvuga ngo Uwiteka umucamanza, iyo mbonyeho amaraso. Mu yandi magambo, ni we wenyine usigaranye ubutware bwo guca urubanza. Kandi tuzi neza ko urubanza aducira ni urubanza rwo kudutsindishiriza, ntabwo ajya aducira urubanza rwo gutsindwa, ntabwo aducira urubanza rubi. Abajya baririmba indirimbo zo mu maporoso, murayizi iyo ndirimbo ivuga ngo Uwiteka umucamanza, iyo mbonyeho amaraso, ntabwo ancira urubanza rubi, ahubwo ako kanya anyita umukiranutsi. Uko rero niko batangiye inzira bari abana ba Isiraheli bava mu gihugu kwa Farawo bajya i Kanani, nk'uko Imana yari yabasezeranije. Kandi biravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ijya ivuga ngo rihere. Ni ukuvuga ngo iby'Imana ivuga ibasha no kubisohoza. Yari yaravuze rero ko izabajyana. Rero bagitangira inzira, murabizi hari abaguye mu nzira, ariko abo baguye mu nzira nabo ntabwo baguye mu bubata bwa shitani, baguye mu nzira n'ubundi Imana yari yarabateguriye kugira ngo bacemo bagende. Ntabwo turi buvugeho byinshi, tuzabivugaho ubutaha uburyo bagombaga no kugwa mu nzira. Ariko icyo mugomba kumenya aha ngaha, ntabwo barimbuwe na Farawo, kuko Farawo nta butware yarabafiteho, ahubwo baguye mu nzira. Kandi iyo nzira baguyemo yo mu butayu ni inzira Imana yabanyujije. Muzi ko hari nubwo yari igiye kubanyuza inzira direct ngo bagereyo, ariko iravuga ngo yamureka mbacishe iy'ibizigu. Rero Imana yivuga mu byahishuro Yohana iravuga ngo ni jyewe Alufa na Omega. Ni ukuvuga ngo niyo tangiriro ry'ikintu kandi ikaba n'iherezo ry'icyo kintu. Ni byiza rero, n'ibintu dukwiriye kumenya kugira ngo twese muri rusange dusarendinge, cyangwa se turamburira amaboko umwami wacu, kuko ari we utangiza inzira nziza muri twebwe, kandi iyo nzira akabasha kuyisohoza. Rero mu bintu byinshi akunyuzamo kugira ngo agushyitse aho agomba kukugeza, ntabwo ukwiriye gukuka umutima, kuko niwe nzira kandi niwe kuri, niwe bugingo. Ni ukuvuga ngo inzira unyuramo niwe wayiharuye. Iyo rero niyo tugomba kunyuramo, kuko ari we uyitunyuzamo. Muri iyo nzira rero ikintu cya mbere aduhereza ni we ubwe. Arabanza rero akaduha asiranse, akavuga ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Nta mukristo ukwiriye kubaho yicirwa urubanza nkaho byamurangiranye, kuko ari muri we. Icyo akwiriye kumenya no kumenya gusa ko ari muri Kristo Yesu, kugira ngo ibyo akora byose aba afite asiranse, ibyiringiro bye bimuhamirize yuko yacunguwe kandi by'iteka ryose, kugira ngo bibe bihagije.
rero iyo Pawulo arimo arabandikira ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu, kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishoboje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamereho iteka. Ni ukuvuga ngo ibyo amategeko yari yarananiwe gusohoza muri twebwe, ngo amategeko nta kintu na kimwe yari gusohoza muri twebwe, kuko twari dufite kamere y'intege nkeya itari gushobora kumvira ayo mategeko. Ariko kubw'umugambi w'Imana kera yagambiriye wo kudukiza, itabitewe n'imirimo myiza twakoze, ahubwo ibitewe no gushaka kwayo. Uko gushaka kwayo niko kwatumye twezwa. Iravuga ngo kubw'uko gushaka kwayo rero niko yatumye Imana iciraho ibyaha bya kamereho iteka, kugira ngo isohoze ibyo gukiranuka muri kamere yacu. Uko kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe, ni ukuvuga ngo ibyo amategeko yadusabaga gukora ntabwo twagombaga kubishobora, ariko Imana yo yaciye inzira zayo kugira ngo uko gukiranuka kw'ayo mategeko nako gusohozwe muri twebwe, abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Aravuga ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka nabo bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Aha ngaha rero abantu kenshi bari kuvuga ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri, abantu benshi bashobora gutekereza yuko ari ibyaha cyangwa se ibindi bintu bibi ukurikije imirongo migari ya sosiyete abantu babarizwamo. Ariko no kugira neza, biriya twita kugira neza, uko gutekereza ku buryo bwinshi abantu bashobora gutekereza ko ari byiza, ibyo nabyo ni ibya kamere y'umubiri, yaba gukiza abantu, yaba kugira gute, ibyo byagaragara nkaho no kubungabunga ubuzima, abantu uburyo babungabunga ubuzima bakagira ngo ubwo ntabwo bari gukurikiza iby'umwuka. Nabwo ntabwo baba bakurikiza iby'umwuka, ahubwo bakurikiza ibya kamere y'umubiri. Niyo mpamvu bita ku by'umubiri igihe cyose. Rero Imana ibavugaho iki rero? Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora no kuyumvira. Aha rero bikunda gucanga abantu, kuko bita ku by'umubiri. Abantu bita ku by'umubiri nibo bantu baba bafite buri gihe icyiza cyangwa ikibi, ukurikije nanone ibyo ngibyo by'umubiri bakabyitirira Imana. Iyo tugiye tureba, reka dusome gatoya nko muri Yeremiya, kugira ngo tubashe kugenda tumenya iby'umwuka ni biki, bigenda bite. Reka dusome Yeremiya hari ijambo nkunda cyane riri muri Yeremiya rivuga ngo, ni igice cya mbere. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, ni ku murongo wa 4, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Ndavuga nti, nyamuneka Nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga ndi umwana. Ariko Uwiteka arambwira ati, wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Ntukabatinye, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Ni ukuvuga ngo Yeremiya Imana yari imuhamagariye kujya gukora assignment, kujya gukora umurimo yamuhamagariye kera ataravuka. Kandi umurimo w'Imana ukorwa ryari? Ukorwa iyo iba yarawuteguye kera, ahubwo iki yongera kukumenyesha no kugira ngo gusa uwibuke, ubumenye, kugira ngo ubashe kugendera muri wo, noneho ufite amakuru yuzuye y'uwo murimo kugira ngo ubashe gukora neza. Rero igihe Imana yahamagaye Yeremiya, nawe yaramubwiye, ariko agira izindi mpamvu. Byari bisanzwe rero ko kugira ngo umuntu abashe gukorera Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, agomba kuba ari uwera. Agomba kuba ari uwera kandi yarejejwe n'Imana atariyejeje. Niyo mpamvu rero yahise ibimumenyesha kare, yaravuga ati, wowe
Jeremi nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi icyo gihe nahise nkweza, nakwejeje utaravuka ngo ushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Ibindi bibazo yari kwibaza, yari kuvuga ati wenda ndanduye, muraribukana na Yesaya avuga ati akanwa kanjye ntabwo kari buze kuvuga ibintu bizima, ariko Uwiteka amukoza ikara ku munwa nk'uko ubuhanuzi buvuga. Ariko ahangaha Imana yahise ibwira Yeremiya, iramubwira ngo nakumenye utaravuka, kandi icyo gihe nahise nkweza. Tuzumva na Paul avuga aya magambo avuga ngo Imana yantoranyije kera nkiri mu nda ya mama, nibwo Imana yantoranije. Ku rundi ruhande rero dushobora gutekereza ko ku gice kimwe Paul yatangiye akora ibintu bitari ubutumwa bwiza, ariko muri sanse yagutse abantu twabasha kuvuga, kuko ubwiru bw'Imana burakomeye niko birivuga abantu, kuko dukurikiza ibya kamere buri gihe dutekereza ko ibyo Paul arimo avuga yakoraga hariya mbere bitari byo. Ariko iyo tureba témoignage y'ubuhamya bwe, aravuga ngo jyewe Imana yantoranyije nkiri mu nda ya mama nibwo yantoranije. Bisobanuye ngo umurimo wa Paul rero ntabwo watangiye exactement mu buryo bw'abantu igihe yahuraga n'umwami Yesu bw'umucyo wamutunguraga i Damasiko. Na mbere hose kujya gutoteza abari abakristo byasaga nk'ibintu ari bibi cyane, biri harmful ku buzima bwa Gikristo. Ariko Imana kuko yamutoranyije akiri mu nda ya mama wiwe, yabanje kuyikorera mu buryo atarazi, cyangwa se mu buryo byatekerezwaga ko ari bibi cyane. Ariko kugira ngo ubwami bw'Imana bubashe kwaguka, kandi Imana ikamutoranya kugira ngo avukire mu muryango wa Benjamini nk'uko abyirata, abashe gukora ibintu bimeze kuriya twebwe twabonye ko ari bibi cyane cyane nk'igihe hitwaga uriya mudiyakoni wapfuye, bavuga ngo nuko Pawulo nawe gashimwa ko yicwa, Stefano ngo nawe ashimwa ko yicwa. Biriya bintu ku ruhande rumwe tubona yuko ari ishyano ryari rigwiriye abakristo, ariko kandi byari umugambi mugari w'Imana kugira ngo ubutumwa bwiza bubashe kugera ku isi yose. Rero abita ku bya kamere y'umubiri ashobora guhita ahagaragara avuga ati hoya biriya byo yakoraga byari bibi cyane, ariko kubita ku by'umwuka, Paul yari yaratangiye umurimo igihe yarakiri mu Gifarisayo, ariko kuko Imana yamwibwiye kera imfatiro zitarabaho ikamutoranyiriza umurimo kuva kivutse, ntabwo yigeze akorera Satani cyangwa se uwundi muntu, yakoreye Imana. Ariko mu buryo ubwonko bwacu bubasha kubifata, tubibona iyo Imana imaze kumubwiriza ubutumwa bwiza. Ubwo bari bagiye i Damasiko, murabizi, nibwo umucyo wabatunguraga bari kumwe n'abari abagaragu, bagiye mu murimo w'Imana none wo gufata abakristo bari baragomeye amategeko ya Gifarisayo. Icyo gihe rero Imana nibwo mu bubasha bwayo butangaje yamenyesheje Ananiya wamusengeye wari uri Damasiko, aramubwira ati uriya nawe ubu ngubu ni igikoreshwa cyanjye, ntuze kumugiraho ikibazo. Yagezeyo rero Imana niyo yamwigishije mu butumwa bwe, arabivuga yuko atari ubutumwa yigeze ahabwa n'umuntu uwo ari we wese, kandi mbona ko yakoze umurimo ukomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero ndagira ngo tumenye uburyo Imana itsindishiriza umuntu binyuze mu kwizera, ariko akaba ari umugambi mugari umuntu ashobora kubona igihe yabimenye. Ariko Imana yabyibwiye kera. Muri assignment yaduhaye natangiye ndi kubivuga, yaravuze ngo mugende mubwirize inama za Isiraheli. Ntabwo Imana yaje gushaka ikindi kintu, yaje gushaka icyazimiye. Ni ukuvuga ngo rero nta muntu Imana yaje gushaka ugomba kubura, kuko n'igihe Yesu yadusengeraga yavuze ngo n'abazizera bose ndabasengeye. Uyu munsi rero umuntu ashobora gukora umurimo w'Imana, ariko kuko wowe uri uwa kamere ugahita ubona ko uwo murimo ari mubi cyane ukurikije iby'umubiri, kuko wita ku by'umubiri. Ariko nuramuka witaye ku by'umwuka mu buryo bugari bw'Imana, ibyo muzabibona no kuri nimusoma igitabo cy'Abacamanza mukagera ku nkuru za Samson, uburyo Imana yamwejeje nawe ataravuka, kandi ikamushiraho kugira ngo nawe abe igikoresho cyayo. Yamuhimbiye umunaziri yo kubwayo, ku bushake bwayo. Hanyuma muzi ibintu Samson yagiye anyuramo by'uburyo bwinshi cyane mu myitwarire ya kimuntu, bigaragara yuko yari umupagani cyangwa se yakoze ibintu bibi ukurikije. Uramutse witaye ku by'umubiri, ukita ku by'umubiri, wabona yuko hari amakosa yagiye akora mu rugendo rwe rw'ubuzima. Ariko kuko ijambo ry'Imana niryo rimataringa, niryo rifite ikintu risobanuye ku buzima, Imana yari yamwejeje nk'uko yejeje muri Yeremiya nk'uko tubisomye, imushiraho kugira ngo abe igikoresho, abashe kugeza
abashe gukora umurimo w'Imana. Mu buzima rero bwa Samusoni tumubona nawe arimo, kuko natwe twari abakamere twita ku by'umubiri, iyo atangiye kudetinga guteretana na baderira duhita tubona yuko hari ishyano riguye, ariko Imana yo ntabwo igihomberwa kubera ko bigenze uko nguko. Umurimo wa Samusoni ikomeza iwukora, akabasha kuwukora kandi akarangiza assignment ye. Igituma rero abasha gukora assignment ye kandi adatsinzwe nta mwotsi umunutseho, ni ijambo ry'Imana iba yamuvuzeho mbere, ikamweza nawe utaramurema, ikamushira mu nda ya mama we, ariko yararangije kumugenera uko agomba kubaho. Rero ibyo ngibyo ni Imana ibikora ubwayo, kuko twacunguwe, twakijijwe ku mugambi w'Imana mugari. Bibiliya ivuga ngo ntabwo byavuye muri twebwe kugira ngo hatagira utekereza ibindi bintu, byavuye ku gushaka kw'Imana, niko kwatumye twezwa, ni nako kwatumye abatubanjirije nk'uwo nguwo nari mbahayeho urugero Samusoni, tumusanga mu Baheburayo barimo bavuga mu ndwara zo kwizera, nk'umuntu wanesheje, wabashije kugendera mu mugambi w'Imana kandi akabasha kuwacivinga. Niko bigenda, niko n'igihe yahamagaraga Dawidi nawe niko yamubwiye, yamubwira ngo mbonye umuntu umeze nko ku mutima wanjye wishimira, uyu nguyu niwe ugomba, niwe uzakora ibyo ngiye ushaka. Umutima wa Dawidi tekereza igihe Imana yawuboneye ari mu ntama, ariko dufite icyo twitaho cyane, twakwita ku by'Imana ivuga kuruta ibyo abantu bashobora kuza kuvuga. Nubwo muri sene ya Dawidi naho tugenda tubonamo ibyo twita amafuti, kuko twita ku by'umubiri, tukabona arimo nawe akora iby'ubusambanyi, aryamana na Berisheba, ariko biriya kuko iyo umuntu yitaye ku by'umubiri ahita abona yuko ari ishyano ryari riguye. Ariko bene data, ndagira ngo mubwire ko umugambi w'Imana utangira kubwo gushaka kwayo. Niyo yatangije umurimo mwiza muri twebwe, kandi twizere yuko izanawurangiza. Ni nayo yatangije umurimo mwiza muri wowe wumvisha ubutumwa bwiza bwa Kristo, kuko ari we nzira kandi akaba ari we kuri kubasha kugera aho yaguteguriye. Rero nta kibazo gihari. Rero iyo wageze muri we uba wageze muri we, niyo uguye ugwa muri we. Ni ukuvuga ngo umugambi mugari w'Imana nuko tugomba kumenya yuko ariyo yatangije umurimo mwiza muri twebwe, kandi tukamenya yuko ariyo izanawurangiza. Uko kwizera Imana rero niko kudushoboza no kugenda kugira ngo tubashe kugera ku cy'Imana iduhamagarira buri gihe. Nta kindi rero, nta zindi tekinike zirimo, nibyo natangiye mubwira ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu, abo ngabo nta teka bazacirwaho. Kubera iki batazacirwaho iteka? Nuko bemeye Kristo, nuko bemeye Kristo we nzira n'ukuri, Alufa na Omega, aho ugeramo ukaba ubonye ingororano ziwe bitavuye kuri wowe. Reka dusome gatoya muri Matayo, dusome muri Matayo igice cya 10, hari umurongo nkunda cyane wa 41. Uravuga ngo uwemera umuhanuzi kuko ari umuhanuzi azahabwa ingororano y'ubuhanuzi, kandi uwemera umukiranutsi kuko ari umukiranutsi azahabwa ingororano y'umukiranutsi. Ibi bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko ugukiranuka kose cyangwa se ibyiza byose tubonera muri Kristo Yesu ntabwo bituruka mu kubikorera cyangwa se muri kamere yacu, ahubwo ni ibintu bituruka kuko twemeye ko Kristo, biravuze ngo uwemera umukiranutsi kuko ari umukiranutsi, kuko tumwemera nk'umukiranutsi wabashije gusohoza ibyo amategeko yarananiwe kubw'intege nke za kamere yacu, ariko ibyo ngibyo Imana ikabisohoza ubwo yatumaga Yesu Kristo akabasha kubisohoza ibyo, kandi tukabyemera bikatubeshaho. Ibyo ngibyo rero nibyo biduhesha ingororano z'ubukiranutsi muri Kristo Yesu. Hanyuma iyi inzira bamwe bajya bita mu nzira y'umusaraba mu buryo bwabo babivugamo, ariko iyo nzira ariyo Kristo avuga ngo ni inzira kandi ni njyewe kuri, ni njyewe bugingo, nta ujya ko data ntamubonye atari njye wanyuzeho. Ni ukuvuga ngo kuba turi muri Kristo Yesu, tukaba twemera Kristo ko ari we wabashije gukora ibyo twari twarananiwe, tutagifite ibindi bintu byo gukora uretse kumwizera twahawe nawe. Uwo nguwo niwe uzabona ingororano z'uko ari umukiranutsi. Uwemera umuhanuzi yuko ari umuhanuzi, niko Bibiliya yazivuga, uwo nguwo ni ngo usanga umuntu iyo yemera umuhanuzi cyangwa se aba yemera ibintu avuga yuko ari iby'ukuri, byaba bisohoye cyangwa bidasohoye, ariko kubera yuko yarangije gufata umutima we
abagira abahanuzi cyangwa se mu buryo ubwo aribwo bwose, ibyo amubwiye arabyemera. Uko kubyemera rero niko kurema icyo kintu muri we. Uko niko n'abantu bose bokojwe urupfu bemeye amagambo shitani avuga yuko ari abanyabyaha. Mu by'ukuri umuntu aba umunyabyaha n'ubundi atari uko yigeze abikora, ahubwo kuko yamenye ko ari umunyabyaha. Uko kubyemera rero kuguhesha imbaraga yo kubasha guperforminga ni ibya kamere, kuko wemeye nyine ibyo ubwirizwa n'abandi bantu. Ariko hari irindi jambo tubwirizwa n'Imana mu mitima yacu. Imana iravuga ngo wemera umukiranutsi yuko ari umukiranutsi. Abantu bose bemera Kristo nk'umukiranutsi wabakiranukiye, batagikurikiza ibya kamere, ibyiza byabo cyangwa ibibi byabo, ahubwo bakurikiza ibyo Kristo yabakoreye, ariko kubahindura abakiranutsi imbere y'Imana isumba ibintu byose. Abo ngabo nibo bahabwa ingororano z'uko ari abakiranutsi. Mu yandi magambo rero, abantu bakwiriye kugira gutuza mu mutima. Abantu baza muri Kristo Yesu bakaza bamuhanze amaso, kuko ari we banze ibyo kwizera kwabo, kandi akaba ari we ubasha kugusohoza, kuko ibyo avuga we abasha kubisohoza. Ibyo ubona bigoye guperforminga, ibyo umubona mu mirimo yanyu ya kamere ya buri munsi, yaba ibyiza cyangwa ibibi, ibyo byose kwemera Kristo bibasha kubisohoza muri wowe. Bisa nkaho bitari iby'ubwenge, kuko abantu bashobora gutekereza ko ari iby'ubupfu, ariko aho ngaho niho harimo imbaraga zikiza. Kwemera umuhanuzi kuko ari umuhanuzi, kwemera umukiranutsi kuko ari umukiranutsi, ugahabwa ingororano z'ubwo bukiranutsi bwiwe, biroroshye cyane. Ariko kuko abita ku by'umubiri, niko Bibiliya ivuga, bita ku by'umubiri nyine, bigatuma batemera iby'umwuka. Iby'umwuka rero harimo no kwemera intege nke zawe, ukishimira intege nke zawe kugira ngo imbaraga z'Imana zibashe kugira aho zuzura. Ntabwo ari igihe cyo kugira ngo ushiremo imbaraga ubashe kugira ibintu runaka utunganya, ahubwo ni igihe cyo gutumbira Kristo bibanze byo kwizera kwawe, akaba ari we utunganya ibyo bintu bikwiriye gusigara mu nzira. Mbibutsa yuko niwe mucamanza mwiza. Ubwo yakuraga, twabivuzeho kare, uko yakuraga ririya torero rya Isiraheli muri Egiputa, ikintu cya mbere yabanje gukora ni ukubacira urubanza rwiza. Niwe rero wabakoreye ibyo yagomba kubakorera mu nzira. Ntabwo bigeze bagwa mu maboko ya Farawo, ahubwo bavuye mu nzira. Ibyo rero birimo umugani, birimo ibintu byinshi cyane bisobanura. Tuzagenda tumenya uko tuzagenda dukurikira iyi televiziyo, kugira ngo tubashe kugenda tugira byinshi tubasha kumenya. Rero kuba muri Kristo nta kintu na kimwe ushobora kubinganya. Nari mfite amagambo ari kuvuga ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Reka dusome gatoya mu byahishuwe. Reka dusome mu byahishuwe Yohana, amagambo nshaka gusorezaho, igice cya 7. Handitswe ngo hanyuma y'ibyo mbona abamarayika 4 bahagaze ku mfuruka enye z'isi, bafashe imiyaga 4 yo mu isi, kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba, afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho. Arangurura ijwi rirenga, abwira abamarayika 4 bahawe kubabaza isi n'inyanja ati: ntimubabaze isi cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Numva umubare w'abashyizweho ikimenyetso ngo ni 1,000, inzovu 4 n'ibihumbi 4 nibo bashyizweho ikimenyetso, bo mu miryango yose ya Isiraheli. Ngira ngo iki gitabo cy'ibyahishuwe abantu benshi barakizi, nkuko Bibiliya yose yanditse muri rusange ni igitabo cy'amakode. No kuvuga ngo Bibiliya yose ubundi niko imeze, ikintu cyose Bibiliya ivuze ni code y'ibindi bintu ibishaka gusobanura bigari cyane biruta izo nyuguti ubusomye. Iyo Paul abisobanura rero mu Bakorinto igice cya 3 aravuga ngo inyuguti yicisha bari ku mwuka ugahisha ubugingo. Nyuma y'aya magambo rero haba harimo ayandi, nicyo gituma abantu bajya basoma kino gitabo cyavuga ngo nuko mbona marayika cyangwa se nuko mbona inyamaswa runaka, akamenya ko atari inyamaswa avuze, ahubwo avuze iyo nyamaswa ihagarariye muri kode ya Bibiliya. Ni nako n'amagambo yose muri Bibiliya ameze.
ariko iki ni igitabo cyiza abantu benshi bakunda gusoma bakamenya ko ari igitabo cyanditswe mu buryo bw'amakode. Niyo mpamvu no murongo mbasomeye ndashaka gusa kuri gatatu handitswe ngo ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Ni ukuvuga ngo kirere muri assignment abamarayika bari bafite yo kubabaza isi, Yesu babwira ngo mumuye muretse ntimubabaze isi. Ntabwo isi bababaza ari nk'ibitaka bari kuvuga ahangaha, ibyo bigomba gusobanuka neza, ngo cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso. Ntabwo Imana yari ifitanye ikibazo n'ibiti cyangwa se ikindi kintu. Biragaragara yuko ari uguciraho iteka ibindi bintu byose. Biri yivuga ibiti murabizi ko ibivuga abantu cyangwa se inyanja, ni muri iyo sanse iravuga ngo ibyo bintu nta kintu bigomba kuza kuba tutaramara gushira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Ikimenyetso rero mu ruhanga ntabwo ari stamp cyangwa kashe abantu bagenda babatera tuvuge ngo bageze runaka barimo gutera, oya, ahubwo tutaramara kumenya. Hatajya mubwira ko Imana muri gahunda yayo gari yaje gushaka cyari cyarazimiye. Niyo mpamvu yabwiye intumwa arazibwira ngo ntimujye i Samariya cyangwa ahandi, ahubwo mujye gushaka intama ya Isirayeli yazimiye. Ni ukuvuga ngo tuzabirebaho mu kiganiro gikurikiraho uburyo Imana yavuze ngo ntibajye gushaka i Samariya, ntibajye i Samariya cyangwa mu bapagani, ahubwo bajye gushaka intama ya Isirayeli yazimiye. Ni ukuvuga ngo rero niyo gahunda y'Imana, ni gahunda y'Imana yagize mu mutima yabo yo kurokora abantu bayo bazimiye. Rero ni ibintu bisa n'ibihishe cyane, ariko kuko Imana yabiduhishishije umwuka wayo. N'abasomye uriya mugani ubwo shitani nawe yabibaga mu murima Imana yari yabibyemo, wenda kugira ngo buri wese ahite agiraho nosiyo. Ni ukuvuga ngo Imana yarabibye, ngo umuhinzi yarabibye, ngo hanyuma bigeze nijoro shitani nawe arabiba urukungu n'amasaka, agira ngo mugani murawuzi. Ni ukuvuga ngo rero imbuto ya shitani n'ubundi ntabwo ni kamere muntu, kuko ntabwo ushobora kumvira amategeko y'Imana. Ariko imbuto y'Imana yo nta kabuza, icyo Imana yabibye Imana ntabwo igihomba, ibasha no kukigarura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero yavuze ngo ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Mu yandi magambo, abantu b'Imana aho bari bose bazabwirizwa ubutumwa bwiza kandi bazabumenya, kuko yaravuze ngo intama zanjye zumva ijwi, iyo nzihamagaye ziranyumva. Ni ukuvuga ngo rero nta cyago na kimwe kizaba ku isi. Abantu bajya bibaza bati se abantu batumvise ubutumwa bwiza bizagenda bite? Bazabwumva kuko nta kundi kuntu bizagera, kuko Imana ni juste. Bazabwumva kandi bakizwe, kuko muri Kristo ari Imana yinjiye n'abari mu isi ntiyongera kubabaraho icyaha na kimwe. Ni ukuvuga ngo rero nazanye ijambo rivuga ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Nta kindi rero cyatumye mvuga kuri aya magambo cyane cyane ni ukugira ngo abantu bose, abantu b'Imana, abantu bemeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, bagire sekirite mu mitima yabo, bagire sekirite, bumve yuko nta teka bazacirwaho. Kandi gahunda nini Imana ibafiteho ni ndende, kuko biravuga ngo ibyo Imana yibwira kutugirira ni byiza, ntabwo ari ibibi. Nimba uzi ko uri muri Kristo Yesu ukaba ushobora kwibonaho ubona hari ibibi Imana irimo kukugirira, ndagira ngo nkubwire yuko urimo kwita ku by'umubiri, ntabwo uri kwita ku by'umwuka. Nimba waremeye Kristo umwami n'umukiza, reka kwikomfora uvuge ngo ibi ni bibi, ibi ni byiza. Ita kuri Kristo waguhamagariwe, ita kuri Kristo waguhamagaye akaguha ubugingo bitavuye kuri wowe cyangwa iki. Ni ukuvuga ngo yaba igihombo umukristo agize cyangwa se ubwunguko, ntabwo ukwiriye kubireba muri iyo sanse, ahubwo ukwiriye kubireba gusa muri Kristo Yesu gusa. Nutangira kwita ku by'umubiri nibwo uzatangira kubona ibintu bitagenda neza mu bugingo bwawe. Kandi Imana yabangutse ibyo nibwira ngomba kukugirira, ngo ibyo rero ni byiza buri gihe, ntabwo hagomba kuzamo ikibi na kimwe. Umubiri rero niyo wakwigisha uvuga ati hari ibintu bibi
Imana iri kukugirira, ariko ndakubwira ko atari byose ni byiza. Paul yaranditse aravuga ngo byose bigomba gufatanyiriza hamwe, byose bikora kugira ngo umukristo agubwe neza, yaba ibyishimo, yaba umubabaro, yaba iki. Ibyo bintu byose icyo ugomba kumenya ni iki, nuko abari muri Kristo Yesu nta teka bazigera bacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryatubatuye ku bubata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Ni ukuvuga ngo ibyo amategeko yose yari yarananiwe, Imana yabisohoje ubwo yatumaga Yesu Kristo, kandi nta kindi cyatumye ibikora no kugira ngo njyewe hamwe nawe tubone ubugingo, kandi tubone ubugingo bwinshi cyane kurutaho, tutarimo kuvuga ngo bizagenda gutya na gutya, bizagenda gutya, ngo mbese bizagenda gute. Uko bizagenda kose, uko bizamera kose, Imana izabikuhanganisha, kandi ni byiza byose biri gukora kugira ngo urusheho kubona ubugingo bwinshi kurutaho muri Kristo Yesu. Rero ndagira ngo mbabwire abantu b'Imana yuko abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Muri we niho dufite ubuzima, niho dufite kubaho, niho dufite byose. Nuko rero tukomeze kumanga amaso we banze ibyo kwizera kwacu kandi akagusohoza. Mwagize neza rero kudukurikira. Tuzakurikira mu kiganiro gikurikiraho dukomeza kugira ngo buri wese agende asobanukirwa. Abatagize ibyo bumvishe mwajya hasi kuri comment mukandika ikibazo runaka mufite, kugira ngo n'ubutaha turusheho kubisobanura kurushaho. Murakoze cyane.